ariko man uwo kwa mukaza rabo tujwe bansigiye n'abantu bapfuye. This way pia nashinyitse. This ukuntu yari afite amenyo meza yo. Uziona yogeje. ariko man uwo kwa mukaza rabo tujwe bansigiye turamarira iki koko ikibi cy'akawunga se cy'imaza umubyeyi utari nyoko Kwa mwakagaba muvuye guhisha ikisha. Vuye kubihisha. mwari muje kumara Nawe uragasambo Shagiye umunsi ntago turabirwa kabisa. Undi mubiga mwabihingiye ntabyo tubaha. Mwebwe nta nubwo ndi ku ruhande rwayo. Nahizanye namwe gushukura ariko nge indazanyu nta muntu wazishobora. Ase ko mfite akadagato yabona ibyamaye akabona n'ibyabahaye. Yewe uri ese yabona byo duhaye wone nabona ugize ngo se n'abagabo angani umwabonye umushonge babwire turabwira cyo ntabwo twazanye. umunsi ntago mubirya Aba bagabo ntago umuntu yabona ibyashyizemo. Indazanyu ntabyo babwirwa n'iki nge barabimpasha. ngo rwanda ufite inda nanjye mfite inda Urayifite wajya muri safuriya y'ibiryo Twavugana n'akamenye tumubwiye data wa mugabo wateye n'ubundi hari igisafura mbonye uko atanamo iryiniya ukazana wenda buri muntu mukorere mu kabiri kose. sibyo mwa. Uragiye kubiza. agiye kubizana mwa mba wakagabo we waguhekenya uhekenya nde wa mugabo Umuntu yakurya uri muzima. Yaguhekenya. aho umugabo hagira n'agashusho kaza mu rugo karadukosoye da Aha umugabo nagiye. wese wagiye Indujyayo. Weho wagiyeyo. ko ndeba arakagoma urajya ngo kampekenyeye sha Katakwica. keca reka twohereze sa Mose bahunga. twohereze sa bajya mufunga ibya bintu mwambwa. Sa wabyuka turebera kureba inzara Zibahunga. Dore. Igihe byahereye bisakuza bitera iseseme gushodekana ni ugendana n'imbwa zikagutera imbaraga. Iyo njyawe njyenyine ntago mpamvu yombiri. ngaho gende None gende byahereye. sa gende Sa. Nabaye Kenya kuri bazima kandi. weho genda Sha. buri ahubwo sha ura niwe upfuye kubaho mukuru reka mbabwira akantu hakugira ngo tujye twirwa tujya gushukura mu ngo z'abandi baducira mu maso tukajya gusyaga inzu hehe aho hantu mvuka ako kantu yabari neza undi byo mbabwiye murabizi. Sha uzi ko ari byo gusyaga inyuma. Sha ariko niba zisyaga mwirimbi sha. sa umva yambwa hajya ngo mwirimbe habamo basagamo inyuma mwirimbe ko bamo imisaraba habamo ibisaraba umva yambwa hajya Imisaraba yihariko sha. Asha ko mumbesha uzi ko kumva muze hariho umusaraba w'icyuma sha. karadutsinze noneho sha karadukosoye menya noneho urwo twarwaye noneho rurimo ibintu bizima. baretse tukajya kurimbura tugende kurimbura kabisa. Asha ubwo ari ndenge bindi zigiyemo kandi ari njye umwuzukuru wawe. Oya kaji wawa umuntu ukuntu bigenda wambwa naba ari wowe urandura ntago bizagukurikirana kubera ari wo mu muryango wanyu ntago zizagufata sha kubera ari sogokuru ntacyo kwana ukuranduza ku ngufu sha cyane tugasiga tugutabye
ahubwo tugende uje kuhatwereka tuza turi niko wanjye gera uraje ukanyicara impande nta no kumvugisha mva kino ngiye gutereta cya kimama mwana ikizi cya kindi cya haruguru kira kimama cya haruguru kira gishakiye navuga icyo ngicyo aho uzi ukuntu arameneka na maritiro ko numva cyakuyagaho ukuntu naho kigeze ako ubundi shaho ugira ubwenge ntangira se nanjye nge shakereka wapi mani nago hano mba naravuye urumva ko nta kintu cyasiga ntanjye mwana nirengera uri kubona biba bimeze nabi iferomani nyisunika neza burana ntanisheshete wabona kitukurimo pe sha aho kukireba kuriya kiranyunyuza uzi amafaranga ejo bundi nari mfite nta n'urumiya mfite ahoda kikwaka n'amafaranga se uzi ukuntu kinyunyuza mani nose ukireba kuri wagize ngo upfa kujyayo cyako nabonye rero none mu buriri ntirugorana arakareka arameneka bro aramanyuye arakamanika se ndavuga akaboko arakamanika yarimo gusubiza yega amahirwe umwatanu se urawemera mwana umwatanu ko numva hawe ikidabagije mani yose hasenyize tugende ubwo tugende nanjye nkurize indege nta tike wasabye wihute ayayayayayaya iri tsinda ryankereje se wa muntu ndabonana nawe gute ariko si ubucyacyana kiracyana ubundi nyine iyo agenda akakijyana ubu cyaje hano ngo nkibere mukase kinancunga kinkontorora kandi rwose mba nshaka kuruca inyuma kubera ko hari abana basigaye bafite gahunda koma uriya mwana ubundi si ubariyo ariko nigiye kumusangayo nintasanga adahari sinzi icyo ndamukorera ko se namukora iki ko se yanyicara ariko niyo nagatwika intoki cyangwa akagaburira ibiryo biri mu rusenda ntabwo nabura ikintu nkakoresha wapi kangende muremi mana we ariko mana wachana ugimba naguhamagara ntabwo wawumvishe wa mwana ugimba naguhamagariye kagara hano we nzanakwica nubwo twazaza akajya kumfungisha ariko nzakwica cyangwa nasi kumwese nzabicara njye kwishakira undi mugabo ubundi reka nkubaze wavomye amazi ujye kuyareba ntayabona none se wahiriye inka ubu nimbura ubwatsi ayamenye ndayarimaguramo genda yajugunye munsi y'urugo ese ko naza mubwire ko wituye ku ibuye umva ajya kunzanira amazi ninywere genda oya nako garuka jya kwahirira inkwavu urumva vuba se cyangwa ubwo butwi bwawe mbukureho toka akura muntu wangiriye inama ya nyayo uyu mwana narebye kumutwika intoki nsanga se yabimenye mbona kumwima ibiryo mbona se yabimenya kumukubita nkamugira interere yabimenya niyo nagifatanya kukijugunya Kigali yabimenya ariko ni mukubita tiyoda mu mazi ari bugire ngo ni ibintu byamwisha umva umwana urya ibyanyu mu mutwe kugaba ibyanyu kanze ngo yatiyoda sha uyu munsi ibyo ndi bumukorere ntari bumenye naho byariye hagati bamuhaye kari hehera rero ngo nawe nakwibuka utajya hanisha kirema umva ndayamuha ayanywa ntari bumenye n'ibyabaye bose cyane n'ubundi kigirinda nta nubwo nakwirwa nyihamagara ngo uvuye ngo amazi kuko n'ubundi aho gisanze ikintu cyose kiranywa reka nyatereke hano ibyo araza kumukorera
ngiye kujya ndya abana nta n'umuntu umagaze hejuru mba niko bimeze mba kanyatereka ajya gushaka ariko si ubu ngubu kanjya gufurira yangirwa mugabo ariko mbere yo gufurira yangirwa mugabo n'undi nta kimariye kambanza njye gusasa n'undi mukanya ndibonera umukiriya mva ntabwo mbita nka 5 ndaba mpagaze mubye kanjya gusasa Jimbere mwana jimbere. Asho bose taje rwa rugabo ruriyo rukahita rumpamama. Mwana wowe muraziranye niyo banakwicareka. Bashaye baze banyishe mpfuye ntagize sha. Ay bakugerekira. Ndavuga ko iriya hoho sha uri kurumva bimeze ute? Akado. Nkubwire wacu. Imbere ngo Nendo ubwenge sha. Nendo ubwenge. Yambaye data. Iyi si inzoga. Iyi ni inzoga. igikoma. Amazi sha n'amazi. Amazi sha. Amazi wakintu. Amazi sha. Icyaka nari mfite. Nana ntuncure imisozi tuzamutura iyo. Yasoma. Mugabo kuncuza. Byari binabeshye sha. Ibi bivuze wa mugabo. Byari binabeshye sha. Sumwe wenyine. Ihangane. Usanze bwa Ese kudahamagara wo. kandi ubona hakinguye. Ubona hakinguye. Umva. Hamagara. Yemwe. Yemwe nyirarunyoro. Ziraharira. Utarucaho sha mwana raho. Umva ndahari. Ntabwo sha nagenda ndahari. Naba nguwe nabi rwose. ariko se sheri ubundi ko waje ukicara soro kumenyeye ko usanze yakinguye burya cya cyanamba nacyohereje no uskuta winjira Tenzanye umukiri. ko Kristo Nazareth Ntagenda umukire mwiza. Akazi nana muje muri babiri akazi ndagashoboye. mana we nubwo muzanye ibifaranga byinshi buno ndabashobora Iminota 40. sheri harya gukora iminota ingahe Oya ntabwo yarenze 3 ni nk'inkoko. we ni 40 sana nacyo turayeranja uca kigabo kirasanga kita ariko nizere kuzanye senkani ubone ni 20 gufata we no ndashoboye kazi Ayo yonyine. ndakumenya ahubwo kanje kubasasira uburiri bunini ndaje sibyo mwe mwitegura bamucyaza amaguru Sinkano yafite kamubwira. sinkano yafite. Mbe nawe ufite ta. Yewe. Ko naheruka kuvuga ko uzana kurazana umwatano. Cyane ubu ushobora kubushingiye utabizi. Asha. Ubu dafite senkano wa mugabo. Ababara ira akorana na police. Ntayo mfite. Yakumani kumunda handiye wawe. Nge nihanganye. Nibira bijomba mvuye mu rugo ngo caguye. Ngewe urana nihanganye. Ubuyoka butangiye kuvuruguta wagira ngo ngo nariye neza ndagasika. Ayiwe wagira ngo barimo gukata. Mwana ko numva n'imisuzi wowe iri kuza. Shangiye ngiye gupfa harira. Cyangwa Bino biri kumwe. si bibizi. Gahambirwa urapfuye turagukiza. Ko hasi hari Urapfuye gahambwe. Wasanga bakiroze. Barakuroze. baranduye. Ako senge sinayanywa. Ayiwe unzuhuriza. Ariko nayanyweyeho. Unzuhuriza mama mubwire ko namukunda. Amakuru meza ahantu hari umudamu bita Nyirarunyonga ni he? Uramushaka se? Ese mupfana iki? Ni masenge wanjye. Ni nyogosenge? Iyo ugorata uzi ko mujya gusa. Shadure nahanga ubundi se ko ndayegetseho buno bari. Ngereyo ndebe. Urakoze.
Mwiriwe. Bano bantu basinze. Ko basinze hari cyangwa bapfuye. Sheri. Aba sheri umwe ninjire nasoje. Amaye ngo iki? Ngo abashiri bageze basigaye bavuga nk'abakobwa reka da kanzende. Kesi ni wawe. Nje. Komera. We Shinwa, inji. Ninde ubanza mwese hagati ya Shinwa na Nsengara? We sha, inji. Go. Abasego nsize bicaye hano babaye iki? Sha. Mwamuje gukora ibintu mufite n'ibitotsi. Ariko nagenze ndabona babanza nkara ko bifaranga bifite nkabisaka mu bigisinziriye. We nabisinziriye ko ntaburamo ibibazo. Cyose cyazanye n'ijoro. Nakora musina n'ikayisina n'bisigamo tutaza kubikeka mukanya tugiye mu modeli n'ubundi. Ni umodeli nyabaki. Modeli nyabaki. Hano surabona ari kwa muganga. Reba abana basore bose bajyamya. Babanza ni igiceri. Urumva? Cyangwa nawe mwasangiye inzo. Reka da, abagabo baje ari bazima. Twe gahunda twari dufitanye yo modeli. Ntabwo bamenya gahunda y'abana batoya. None nimba baje bafite ibitotsi. Nimba baje bagize ute naye ndi kubona barambara yano ninjiye mu nzu ngiye gukora ikintu kibanga nyine nakubwira none se babaye iki ariko sundura bana abantu babaye ikira aha iki gikombe ariko se amazi yararimo yagiye se kandi yewe reka nkibike ma kambike kino gikombe aha ariko se we abantu b'abagabo sikimo banywera n'amazi gusa abantu b'abagabo bagenda banaritse ndawe ubu kakana kararusimbutse ariko nawe nabigeneye ubusizi impumbe ebyiri abantu b'abagabo baba bashobora kugura ikintu cya senkani ibihumbi bakicwa n'ikintu gitoya aha akavuge kaki kesi yatayumva sumiwe cyangwa shangazi yabaroze kandi mama najyaga numva ngo shangazi araroga ubu se wasanga yabaroze mama se yambwiye ngo sinzagira ikintu mpfa kuryayo. Mbega ibibazo mbega umuruho ariko ubundi abagabo bagumye kuryama hano uzi ko ari imirambo mwana we urumva icyaka kinyishe niba uzana igikombe nanjye nywa amazi ndumva icyaka kinyishe mwana we ibi bibazo bitanaguteye icyaka hari wanasa mwana nyagasani nahagenze ndabona ego mirambo abagabo kwinjiza uzi ko ashobora kuba ari we wabishe. mbega icyaka icyaka cyari kinyishe pe ebaba aka si igikombe kanyitereka kezi yawe ndumva umuntu hari kunja numva umubiri wose kajya kurya ayiwe usigara ngaho ndaje ngiye kuryama we undebera izo ntumbi ibyo ari byo byose bano bantu bapfuye. Disi we yapfuye anashinyitse disi ukuntu yari afite amenyo meza yo uzi iyo nayogeye Anybody will fight you. Let them come, they already know. I'll be right beside you. Like the wall